Akavugana namwe, nimundege amatwi mvugane namwe. Uwiteka Imana akavugana namwe, muceceke mvugane namwe. Uwiteka Imana akavugana namwe. Ndi Imana ikijije indwara yo kuva. Uwiteka Imana akavugana namwe. Hari abo nyijije imitwe bicaye ahangaha. Uwiteka Imana akavugana namwe. Nimunyegera, Satani azabahunga, ariko nimumunga, Satani azabegera. Uwiteka Imana akavugana namwe. Inzandiko zanyu z'ibyangombwa zari zubitse, ndi Imana izubukuye. Uwiteka Imana akavugana namwe. Ndi Imana ibakuye imbaraga z'inyatsi. Abo nabwiye amafaranga nje kuyabaha. Uwiteka Imana akavugana namwe ngo bana banjye, igihe kirakomeye, ni igihe inzara iteye muri iki gihugu. Uwiteka Imana akavugana namwe ibintu bikomeye, ngo ni ukuri ntabwo byoroshye mu gihe cy'amaturo, mu gihe cy'amatora. Umuntu ajya agenda muri gahunda afite, udafite gahunda ajya aguma mu rugo. Uwiteka Imana akavugana nawe, mutuze mumvane ibyo mvugana nawe. Uwiteka Imana akavugana nawe, nababwiye yuko nimunyegera nzabamenera amabanga. Uwiteka Imana akavugana nawe, ntabwo umutekano woroshye. Uwiteka Imana akavugana. Igihe nagukomangiye, Mwami, waranyinguriye, wasubije gusenga kwanjye, Mana we. Akira. Akira ishimwe ryanjye, yewe Mana, yewe Mana we. Umvise. Umvise gusenga kwanjye, yewe Mana, yewe Mana we. Bakuvuga. Bakumenye, ndavuga imirimo yawe, Mana, bishima. Nzakuvuga bakumenye, ndavuga imirimo yawe, Mana, bishima. Akira. Akira ishimwe ryanjye, yewe Mana, yewe Mana we. Umvise gusenga kwanjye, yewe Mana, yewe Mana we. Umvise. Umvise gusenga kwanjye, yewe Mana, yewe Mana we. Sinabona amagambo ahagije koresha ngo mvuge gukomera kwawe. Utuye indirimbo, uyakire, ikubiyemo amashimwe yanjye yose. Utuye indirimbo, uyakire, ikubiyemo amashimwe yanjye yose. Amen. Karibu. Igihe nagukomangiye, Mwami, warankinguriye, wasubije gusenga kwanjye. Igihe. Igihe nagukomangiye, Mwami, warankinguriye, wasubije gusenga kwanjye, Mana we. Haleluya. Nkunda Abanyamurenge, Abanyamurenge bakunda kuririmba. Amen. Imana irabakunda cyane. Iyo mukijijwe, murakizwa, mugakizwa. Umunyamurenge wakijijwe ni agasambane. Batinya Imana. Kandi Imana irabakunda. Imana ishimwe. Rero ukuntu Imana ibakunda, namwe mujye muyikunda. Imana irababwira mugenzi wanjye, Imana irabakunda. Muri njyewe 150 aririmba indirimbo ivuga ngo nishimiye ko Yesu ankunda, arankunda, arankunda kuko nakwiriye, arankunda. Imana irabakunda cyane. Mu bantu Imana yaremye, Abanyamurenge nabo bari mu mubare Imana ikunda cyane. Ijambo ry'Imana rigeze kuvuga ibintu bikomeye, avuga ngo muhamagare abagore bazi kurira. Yego. Imana ishimwe. Muhamagare abagore bazi kurira. Yego. Haleluya. Amen. Ubundi ku isi hose abantu basenga Imana, Imana ikumva, ni abagore. Haleluya. Amen. Buriya umugore ugira umwaku ni umugore utazi Imana, ariko umugore ugira umugisha ni umugore uzi Imana. Haleluya. Amen. Buriya umugore iyo arize gato niyo atasenga. Imana bikora ku mutima akayishimagura ikavuga ngo reka manuke mutabare. Haleluya. Haleluya. Shima Imana yuko yakugize umugore. Imana ishimwe. Imana ikunda abamama. Abamama baca bugufi ya none ikintu Imana ibakunda ni inzabya zoroshye. Imana ishimwe. Haleluya. Uri mama niyo yakoze ikosa aragaruka akigarura akavuga ngo Imana ikumbona gute. Ariko aho uzazenguruka hose uzasanga nta mugabo usaba imbabazi. Umugabo ahora yihagazeho. Nubona umugabo arimo gusambana bakamufata hanze ntabwo azakorwa n'isoni. Ariko we mugore iyo bikubayeho ugira ubwoba. Na hano byakora ntabwo uhaca. Imana ishimwe. Ari Imana ikunda ababyeyi. Byo bijya bimbabaza iyo mbona abamama badasenga birambabaza. Imana ishimwe. Rero turibuze kuvuga ibintu byinshi. Imana ishimwe. Imana ni nziza. Narayibonye. Imana ni umugabo, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Imana ishimwe. Maze imyaka 11 nyijijwe, nkimara gukizwa, nkimara gufata ikintu bita kwakira umwami n'umukiza. Imana yahise impa amasezerano amwe yarasohoye abura gato. Kandi buriya ntukazajye wivovotera Imana. Niba Imana aguha amasezerano 10 iyo yose asohotse ujye uvuga ngo utangire kuko kwatura amasezerano. Nimba yaguha amasezerano 10 yose agasohora, ujye watura utangire wiyeze kuko ugiye gupfa. Uzi ikintu gituma udapfa? Ni amasezerano Imana avuganye nawe atarasohora. Amen. Ndababwiye muri Imana yaguhaye amasezerano 10 yose agasohora, tangira wiyeze no kubona ufitanye ikibazo ugiye gupfa. Bishatse kuvuga iki? Ntukajye wivovora. Uko ibi amasezerano atinda niko no kurama bisi. Imana ishimwe. Wacyumvise iki? Imana ikubwiye ngo uzajya muri Amerika. Imana ishimwe. Abarimo barajyayo wabona ari amasezerano ya nyuma bafite. Wowe kiri gutuma ukiri aha ngaha Kenya ni ukugira ngo nyine Imana ikomeze iguhe kurama. Kuko nimba hasigaye icya nyuma cyo kugira ngo ujye muri Amerika ugiye gupfirayo. Izina rya Yesu. Aho ugiye tubwira Imana ngo Mana nabyo bivuze ngo ni umugabo, nabyo bivuga ngo ni ubukwe, nabyo abahungu n'abakobwa bamaye, wambwiye gusenga, wambwiye kubwiriza, none ko byose bisohoye wamaye yandi. Masho. Mwana wanjye nubwo wagiye muri Amerika akira no kujya muri Australia, nubwo wagiye muri Australia akira no kujya Canada, nubwo wagiye Canada akira no kujya mu Bufaransa, nubwo wagiye mu Bufaransa akira no kujya mu Bwongereza. Uko ukomeza guca bugufi Imana ngo ni ukuri ndi Imana ndirahiriye nkongera ikindi gihe cyo kubaho. Ezekiya noneho ngo amaze igihe ngo Imana yamubwiye ngo tangira wiyeze ngo igihe cyo gutaha kirageze. Ngo urangije ngo arebe imirimo yakoze ngo atagize kubwira Imana ukuri, ngo bakore inama n'Uwiteka ngo avuga ko nakoze imirimo ikomeye, ko natigeze nica, wambabona ukangira igihe cyo kubaho. Uwiteka arabireba aravuga ngo uzi ko ari byo, reka mwongere igihe cyo kubaho. Ariko igihe yamwongereye yagipfushijemo ubusa. Yatanze amabanga y'ibikoresho by'ubwami ku Uwiteka. Imana ishimwe. Bishatse kuvuga iki? Nimba Imana yaguhaye kurama ni kuko kurama bibyarira umusaruro abo muri kumwe. Imana ishimwe. Buri ikintu kibaho mu isi hari abantu bajya bakorera ubuntu. Uzi abantu bakorera ubuntu? Abarozi. Umurozi ahera mu gitondo aroga akazageza ejo ariko akorera ubusa. Imana ishimwe. Ariko uko kurama ufite reka kukubyarira umusaruro, noneho n'abakubonye bakubonemo umusaruro. Mbese aho kugira ngo ubere abantu umuvumo, ahubwo bo bakuboneho umugisha. Ubu mbese bakubone umugisha, nibamara kukubona umugisha Imana ikuzamura, noneho uhesha abandi umugisha. Imana ishimwe. Ugasanga umuntu aracyahora yigisha akubwira ijambo rivuga ngo kwizera. Mwizere, mwizere, mwakiza, mwakiza nk'akabuto ka sinapi. Akabuto ka sinapi ni gatoya, umuntu urwaye amaso ntiyakabona. Numva ikintu Imana idusaba. Basi mwizere nk'akabuto gatoya kangana na sinapi. Ni akabuto gatoya. Ugasanga muri 2012 kubwiriza mu kwizera, umuntu ntabwo ajya yumva kwizera icyo ari cyo. Nshuti yanjye bazakubwira paka ntabwo ibyo Imana yavuze bizasohora kuko nta kwizera ugira. Turanga Imana yavuze ngo mbahanga ibyangombwa byanyu ngo ndabyukuye, ugeze hanze wa dayimoni ahita akongora directement mugakora n'inama. Iyo umwumviye mbese aragutsinda ngo wa undi ko yagiye se niwasigaye, wa undi ko yagiye se niwasigaye, ukatabwa wa Pasika kireba babeshya kwa kwizera gutanga. Kandi Imana ikibishaka ibigiye ngo ukujyane, ukurarane, ukugendane, ugufurane, ukozanye amasahani, ugutekane. Mbese muri munsi uko kwizera wizere ko Imana ije ku buzima bwawe ikagira ibintu ipomora. Imana ishimwe. Urandi mu bantu bizera, niyo mpamvu dayimoni anyanga. Ndizera nkabibamo, nkanabigenderamo, nkanabikoreramo, nkanabivugiramo. Nimba Imana mbwiye ngo nzashaka umugabo wo mu diaspora, okay, I'm diaspora nami. Nanjye ngomba kuba mu diaspora, nkabibamo, nkanabigenderamo, nkanabivugiramo. Imana ikubwiye ngo ikore ubukwe, tangira ugure amatasi. Teteri kari 10 ubwire Uwiteka ati Uwiteka, uri Imana ntabwo ujya urongora. Okay, shaka uyu mugabo. Dore amatasi nayaguze yo gushaka umugabo agiye guheza abashyitsi. Icyane. Imana ishimwe. Amen. Kwizera. Umuntu ugira kwizera, Satani aramutinya. Amen. Nimba Satani yagerageje Yesu ngo ari mu butayu amaze iminsi 40 ari gusenga, ngo aramubwira ngo dore inzara yakwishe, wafashe iribwa ukarihindura umugati. Yesu akamubwira ijambo rikomeye ngo ntabwo umuntu atungwa n'imitsima gusa, ngo ahubwo atungwa n'ijambo ry'Imana. Hallelujah. Amen. Reba mugenzi wawe ngo wowe uri iki ku buryo Satani atagutinyuka. Imana ishimwe. Yagira kwizera. So nari kubwira Pastor Kirere ukuntu twageze hano ku mupaka wa Kenya, ibintu biba bihatari, biba hatari. Uwo twari turi kumwe tuvuga ngo umva dutashye Kampala, ndavuga Kampala ni iwanyu, ufite tike? Ndamubwira ati ishingiye ku bintu Imana yavuze ngo umwana wanjye mara iyi nzira, agenda ujye kubwiriza Uganda na Kenya, ntabwo uzajya muri Amerika utaraca muri ibyo bihugu ngo babanze babone gukomera kw'Imana. Ni ukuri nejeje ikirere, nejeje inzira, genda. Imyaka 10 Imana imbwira ngo witegure urugendo. Mwazi umuhanuzi akaba amaye amandiko ati ni ukuri kw'Imana, Imana ibwe ngo genda ugure varisi uzinge utereke muragiye. Umwaka ugashira undi ukaza, undi ukaza, undi ukaza, undi ukaza, undi ukaza. Reba igihe isezerano risohokeye. Bwira mugenzi wawe ubwenge iby'Imana birya baramije, barambiwe bagiye. Yego, hallelujah. Yes. Nutizera Kirara azizera, nutizera Pamela azizera, nutizera n'undi azizera, birakureba. Yego. Ntabwo dufata icyuma ngo tubigutoboremo tubigushiremo, ni wowe wenyine ugomba kubyishiraho. Cyangwa uzi ko gupfa kuza aha ngaha Kampala, umuntu agenda umunsi umwe n'igice akagera hano Kampala, akagenda iminsi 2 Nairobi kugira ngo agere. Murumva ari ibintu byoroshye muri Jaguar, muri bisi, murumva ari ibintu byoroshye n'iyi mihanda, murumva ari ibintu byoroshye kurara ugenda amajoro, abashora ntibakwica, murumva ari ibintu byoroshye. Umushoferi ntiyaruha, ntiyaruha mukanikubita hasi, ariko kuko Imana yavuze ngo nzakujyana, yabwiye kurara amubwira ijambo rikomeye ngo nzaza ndinganize. Imana ishimwe. Abataringane baringanize. Ikibazo si uko Imana iringaniza, ikibazo ni ukuntu bifata. Imana ishimwe. Amen. Umunsi umwe ngo Uwiteka ngo aricara, ngo aza kureba ngo ukuntu, ngo aza kureba ngo ukuntu, bano bantu bakoze mu by'ubutinganyi bafite abake. Oya, bano bantu bo muri Bibiliya ngo batekereje mu mutima, ngo Uwiteka ngo areba mu mitima yabo, ngo areba ngo batekereje nabi. Igihe Yona yajyaga kugira gute? Imana ishimwe. Reka nkubwire, icyaha si igikorwa, icyaha ni igitekerezo. Icyo uracyumvise? Icyaha si igikorwa, icyaha ni igitekerezo. Utarajya kuvuga ngo Kirere yambiye ibi ngo kuri wowe, wabanje gutekereza ko ugomba kujya kumuteranya. Imana ishimwe. Amen. Ya, ntabwo pratique ari cyo cyaha, igitekerezo ni cyo cyaha. Yego. Imana ishimwe. Amen. Ngo Uwiteka ngo aza kureba ngo mu mitima yabo, ni mu itangiriro biri, ngo aza kureba mu mitima yabo ngo ukuntu basambana bakanatingana, ngo areba mu mitima yabo, ngo arangije ngo arebye mu mitima yabo, mu bitekerezo, ngo arebye mu bitekerezo byabo, ngo abona ngo bari gutekereza gukora ubutinganyi no gukora ibyaha, ngo arangije ngo araza arabavuma. Uriya mugabo wubatse inkuge ninde? Ni Imana ishimwe. Hallelujah. Ajya yubaka bamuseka, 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 bamuseka. Bari babanje gutekereza ibyaha mu mitima yabo. Imana ishimwe. Ubwo rero icyaha ni iki? Wacyumvishe icyaha ni ibitekerezo. Neza agira ukubwira ngo umuntu agiye gutya gutya ngo agiye gusambana, ntabwo bibaho. Arabanza akabyishiramo, akanabitekereza, akanamenya n'umuntu bazasambana kandi bigasohora. Bagapanga uburozi naho ajya kubukora. Imana itugirire neza. Amen. Ibitekerezo byacu rero reka gutekereza ibyiza, ahubwo bitekereze iby'ubwami. Imana ishimwe. Amen. Bari kutwaka ku mukuru inuza ku no mupaka wa Kenya. Barimo baratwaka 2500 by'amanyakenya, ni 50,000 by'iwacu, ngiye nurira turi babiri. Amafaranga Twese twagiye kubwiza abantu baduha amafaranga Kampala abura nk'50,000. Nari mfite 20,000 by'amanyarwanda. Ntabwo nzi impamvu Imana yatumye mbikiraho. Ndavuga ati aya mafaranga dufite reka tujye kuvunjisha twongere tuze Nairobi. Imana ishimwe. Urumva twageze Nairobi ku mupaka amafaranga yashize ku buryo utabona nayo kugura amazi cyangwa ji. Wacyumvise iki kintu? Arangije umugore rwose w'umunyakenya na n'ubu ndacyamuzi mu isura, aratubwira ngo mwebwe abanyarwanda muri abana babi mugenda mubwira abantu ngo tubaka amafaranga ya ruswa. Ndamwe ntabwo ari twe, twebwe tugiye kubwiriza n'ubwa mbere duciye hano, ntabwo ari twe. Ntimukajye mufata amakosa y'abantu ngo muyadushireho ngo nta kintu na kimwe bafasha. Nese mpamagara abantu barakomeye, abo bantu barakomeye. Nahamagaye abantu babiri, umwe ari Nairobi arambwira ati hari umuntu ushuti wanjye ukorera aho ngaho ku muryango, reka nshake 2000 ngo babwire basi 2000 bareke mutambuke. Hari agakarita k'umuhondo batwakaga ngo bagutere n'urushinge, kuko twe twiteje nuza twe twipimishije ibintu bya COVID, inshinge 3 ngiye nazifashe bikiza. Imana yambwira ngo zitere kuko ufite urugendo. Turamubwira ati hari umuntu utubwiye ngo 2000 babyemera, ati nta kibazo. Wa muntu nawe wari ugiye kuvuga ngo ugiye kudushakira 2000 aratwisubira ngo aho mugiye ngo babategere. Kirere nawe nari nzi ibibazo afite, sinari kumubwira ngo duheze 2000 by'amagana y'abanyakenya, ntabyo yari afite kuko nta nubwo niwe mbimubwira. Yamaze kumbwira gutyo umuntu ngo aho hantu mugiye babategere, bitavuga Kirere nta kintu afite. Uzi ikintu nakoze? Nakase gato banza kuvugana n'Iyera. Amen. Nanjye kumva ngo Mana wambwiye ngo iki? Warambwiye ngo uje guharura nambuke inzira. Mbese natangiye kumera nka Mose ari kumwe n'Uwiteka bari kujyana inama. Uwiteka ari kuvuga ngo Abisiraheli barananiye reka mbarimbe. Ngo Mose ahita agira inama Uwiteka ngo aramubwira ngo nubarimbura icyo wavuze bazavuga ko byakunaniye. Ngo Uwiteka akavuga ngo uzi ko ari byo ngamukomeza. Haleluya. Amen. Mbaza Imana ndavuga ngo Mana nshaka ko tujyana inama. Ibi ni ibiki? Urabizi amafaranga ukuntu twayabonye yanashize ntitwabura na ji, abandi bari kugenda barya twebwe ntacyo turi kurya, tugeze aha ngaha biranze, ikarita idukozeho. Ibi ni ibiki? Ngwino rero ukine njye nta mbaraga mfite. Icya mbere cyo na languages ngo ndababwira ibiswahili, none ndavuga iki? Ndi ikiragi. Ngwino rero ukine ninjire muri iriya bisi harimo ibyanjye. Uwo twari turi kumwe arambwira ati mva tujye gukuramo ibintu dutandanga. Njye navuganye n'Imana imyaka 10 mbwira ngo iteguye urugendo, ndarujya muri iriya bisi mu izina rya Yesu. Hariya ku mupaka hari abantu nishinze. Muze mufate ibintu byanyu, muze mufate ibintu byanyu. Turagenda tugezeyo mbikuramo. Hari harimo umupasiteri abaravuze ati aba ni abakozi b'Imana mumusubizemo ibintu byabo. Ariko atarabivuga ari umuhungu nawe umushoferi w'aho ngaho umubwirizabutumwa aravuga ngo ntabwo muri abakozi b'Imana turakoze Imana musubizemo ibyo bintu. Abagenzi barateranyije 3000 biraboneka. Umvise inzira z'Imana? Inzira z'Imana ni ibihumbi kugira ngo itugirire neza, inzira ihora ari myiza, imigambi ihora ari myiza, inzira z'Imana ni ibihumbi kugira ngo itugirire neza, inzira z'Imana ni ibihumbi kugira ngo itugirire neza, imigambi ihora ari myiza, imigambi ihora ari myiza. Haleluya. Mu by'ukuri ako kanya ntabwo natekerezaga ko abagenzi aribo batuma tutambuka, nari nizeye bakomeye. Ariko rata ngo imbaraga z'abana bantu zirangira ngo nihanze Imana zitangirira mu izina rya Yesu. Haleluya. Bwira mugenzi wawe ngo ntugatinye umuntu. Uyu muntu utinya aragaragara, n'izina rye yitwa ngo riragaragara, ariko ujye utinya Imana kuko Imana yitwa ntigaragara, n'ibyo ikora bikorerwa mu bitagaragara. Ikintu muri kucyumva? Yego. Ntabwo cyumvishe. Iyo icyumva bari kuvuga ngo haleluya ukuzuzwa umwuka wera ngakubona. Imana ishimwe. Ndakubwiye ngo umuntu akora ibigaragara kuko yitwa aragaragara. Wacyumvishe? Umuntu akora ibigaragara kuko yitwa aragaragara, ariko Uwiteka yitwa ntagaragara, akora ibitagaragara. Uwiteka akora inyuma ya Satani. Uwiteka akora inyuma ya Satani. Ry'ingumi. Nyuma y'uko Uwiteka yavuze ngo ndaje ngutabare, akamubwira ngo ngiye kukwambika, amenya ko n'uwo wari ufite imbeba iwuriye. Jya uhita ukora posa, ujye ureba nyuma ya Satani, ntukarebe imbere ya Satani. Imana ishimwe. Imana itugire neza. Nabazana ijambo rivuga ngo ikizagira umumaro gutinda mu butayu. None ntabwo ngiye kubabwira ngo mutindayo, ahubwo ngiye kubabwira ngo ibyari biri mu butayu bibatindijeyo bigiye kubakuraho mu izina rya Yesu. Pasiteri w'aba ngaba mwita nde? Pasiteri w'aba wahanditswe turi yarishari yavuze ikintu gikomeye, aravuga ngo iyo Imana igiye gukora igitangaza mu itorero, abantu barasiba. Abantu bambwira ko bari musifatiranye n'abashyitsi gusa. Ubu ni bya bindi by'abantu bamenyereye. Satani yabwiye ngo n'ubundi kirere ni buri munsi uri bwirirwa turi imbere. Ni amakuru bafite ko Abanyarwanda bahageze. Imana ishimwe. Kirere duhora imbere, atubwira bya bindi ngo iraje, ngo iraje, ngo musome muri zaburi, ngo nonaha ngo igize gute, ngo nonaha igize gute, ngo muri zaburi ngo ni ukuri Uwiteka yavuze ngo nonaha iraje. Noneho dayimoni agahita amubwira ati nturirwe ujyeyo. Kirere arongera avuge ngo iraje. Imana ishimwe. Igihe yavugiye mbese abakirisitu twamenyereye ko twaramenyereye, ntabwo dushobora kuvuga ngo uyu munsi nubwo uyu munsi nasenze, n'ejo bundi nkazagaruka gusenga. Imana nibazanye Abanyarwanda, ejo izazana n'aba Kampala. Imana ishimwe. Kubera iki? Mwarabimenyereye. Kirere niwe wari utubwiriza, niwe wari utubwiriza, ntabwo ajya turarikira. Kirere ntiyararika, Imana ntirarika. Ushobora kurarika nk'umuntu ntibaze, ariko Imana yararitse baza hano bakuzura, mukarara ahangaha. Shoni nabwiye abantu ngo twateze mu masafuriya ntitwabona n'Imana, twabitekanye tunabirya. Ariko ni ukuri, iyo dutinze ku ijambo, Yesu araza akaduha natwe. Yesu agira gute? Aduha peti, ngo amapeti, aduha peti. Ndi kuvuga ngo twatinze mu masafuriya turabiteka ntitwabirya, ariko dutinze ku ijambo ry'Imana, Yesu yaduha peti tukajya no kubirya. Imana ishimwe. Ikizagira umumaro gitinda mu butayu. Ariko uyu munsi ibyari biri mu butayu bwawe bigire gute? Bive mu izina rya Yesu. Bigire gute? Ibi byangombwa bive mu butayu. Imana ishimwe. Biveyo. Ejo bundi umukobwa uri ahangaha, bari baryamye ahangaha barasinzira, ngiye kumva numva ijwi nambwe ngo byuka ujye gusengera bariya bakobwa. Rero umukobwa uyu munsi yagiye muri Amerika. Ndavuga tumva mukobwa, Imana irambwiye ngo tugutere tukwicaze mu ndege. Twamuteretsemo ya, twamujyanye nuza Nairobi ku kibuga cy'indege, tumuterekamo. Yes, turaterura ati injira muri iki kibuga cy'indege, winjiremo imbere. Nabo muri kumwe Imana ibarindiremo. Tuhatura ibintu bikomeye. Turavuga ngo n'abazamwakira hariya muri Amerika bazamwakira nk'umukozi w'Imana. Ariko ninde wababwiye ko niba mugenzi wawe mubwiye ngo ntabya rubanda Imana ifite? Yari yaraye ahangaha aryamye ku mukeka, apana kuri matora, ku mukeka. Imana ireba ukuntu amagufwa yababaye, ireba ukuntu imbavu zamwishe, irangiza irazira irasanga muri couvre-lit. Kireragira couvre-lit ziryoha cyane, urasinzira ukerekwa, ukagwayo n'umusego ukagufata. Imana turyamye iki? Byuka vuba. Mba ndabyutse, mugezi wanjye nawe bambyutseho. Ndabaze ko mbyutseho ngo nanjye nyine nabyutse. Turamusengera, tumuteka mu kibuga cy'indege. Ko mu gitondo numvishe inshuti yambwiye ati nukuri uwo mukobwa yagiye ashima Imana. Yaje kunsezera. Yes. Yohereje n'ituro ry'urugendo. Kandi turarya inyama. Kuko akimara kubivuga, Kirere yaravuze ngo muraraha. Ndamubwiye ati nyamara uru rugendo nutarara aha ngaha, runo rugendo barakubwira ngo bakongere indi minsi yo kuzagenda, ariko iyi minsi ntabwo tuyishaka, tugomba kugutereka mu ndege. Mu bari busigare ntugomba gusiga. Kandi uriya mukobwa ni ko agiye kugenda abyibuhe nk'abasirimu. Umusirimu abyibuha ataye. Namubonaga tukimuteka mu ndege, twahise tumutereka n'aho bazamwakira, tubona Imana imusize igikundiro, tubona ubwiza buraje, tubona arariye arahaze, tubona ubwiza burakaze, tubona Imana imuhaye akazi mu bazungu, tubona nyamukobwa yabaye nyamukobwa. Yahindutse ataragera. Ikibazo si uko Imana iragutabara, ikibazo si uko Imana itaragutabara, inshuti yanjye. Ntabwo ikibazo ari uko itaragutabara. Ejo nabwiye umuntu, abona yarambwiye ngo Pamela, ngo ko mu kwa 12, ngo uriya mwaka urangiye, ngo Imana yambwiye. Imana ntigikangwa n'umunsi n'ukwezi n'umwaka na cumi no mu kwezi kwa 12 saa 6:30 z'uburi minota 2 Imana yakuramo igitangaza ukamukana igitangaza. Amen. Mu kwa mbere bakadukanamo igitangaza saa 7 zuzuye winjiye mu wundi mwaka. Imana yagupushinga mu wundi mwaka winjiranye ibyo yavugaga. Ntabwo Imana ikanzwe n'isegonda, ntabwo Imana ikanzwe n'iminota, ntabwo Imana ikanzwe n'iminsi, ntabwo Imana ikanzwe n'umwaka, ahubwo ikiyitigishije ni uko ije gusoza ibyo yavuganye nawe. Inshuti yanjye, iyi Mana yarankubye. Inkuba afite imyaka 8 iwacu barishwe na sida, nta miti yabagaho. Ni muri cya gihe abantu bapfaga ukagira ngo ni inzoka cyangwa uburozi. Niga mu wa mbere Kimihurura ngenda ikavukira i Kigali, Imana irahuba nkajya ndyama ahantu nkora akazi ko mu rugo kugira ngo profite kuryama n'ibiryo. Urumva iki kintu? Irankuba ndazenguruka. Imana ishimwe. Ngira gute? Ndazenguruka. Inshuti yanjye, ejo nabwiye abantu ibintu bikomeye, ndababwira ngo ishuri urimo ubyangu ubyemere ugomba kuribamo. Imana ishimwe. Ugomba kugira ute? Ugomba kugira ute? Byange byemere ugomba kuba muri iri shuri Imana yaguhaye. Uzi ikintu nkundira nyabwenge? Uzi ukuntu nkundira ntigaragara? Iguha ishuri! Iguha ishuri ridasa n'iryanjye, kandi iguha ishuri uzashobora. Byange bikunda ugomba kurishobora. Amen. Haleluya. Yego. Ntabwo muri kumva. Navuze ngo igihe ukimara kwakira umwami n'umukiza, pasiteri bashaka kukubwira ko uje gukamata cyangwa gucakira, ariko ntabwo uje gucakira, uba ugiye gutangira urugendo rukomeye. Mukatwika rimwe ngo komeza urugendo watangiye, ngo ntucike intege wahisemo neza, ngo Nyagasani muri kumwe. Amen. Iyo utangiye ubuzima bw'Uwiteka, menya ko igiye kugukuba. Avuga ngo basi dusubire inyuma tuve mu mwuka. Yesu yageragejwe biteye ubwoba, yaraye ngo mu muvure, yaraye ahantu bita mu masi hanuka cyane. Iyo myenda mwambitse abana banyu irahenze, ntabwo Yesu yigeze bayimwambika. Imana ishimwe. Rero Yesu yavuze ikintu gikomeye, aravuga ngo mutere ikirenge cyane, ngo mutere ikirenge kijye mu cyane. Abakristo bahita bavuga ngo uzi ko tugiye gukora ibitangaza. Nta muntu ujya upfa guhagarara aha ngaha iyo utabanje kumukura. Niyo mpamvu njya mbwira abantu nkabwira ati uko wabona umukozi w'Imana wese.